Abana muraho neza, amakuru yanyu? Muri uyu mwanya mugiye kuganira na Mama Muhire. Ndagira ngo tuganire ku nkima yavumbuye ibitabo. Inkima murayizi se? Okay, murarushaho gusobanukirwa inkima iyo ari yo n'ubuhanga bwayo. Habayeho inkima yiberaga mu ishyamba rya Shyorongi mu nkengero z'umujyi wa Nyarugenge. Iyo nkima yahoraga yirebera ibyiza bitatse ishyamba rya Shyorongi, ikirirwa yurira ibiti, isimbuka hirya no hino. Yamara kunanirwa ikigira mu cyari cyayo, ikaryama ikaruhuka. Umunsi umwe mu mujyi wa Nyarugenge hatera icyorezo. Abantu bahatuye bose bategekwa kuguma mu ngo zabo kugira ngo badakomeza kwanduzanya icyo cyorezo. Hashize ibyumweru 3, inkima yibaza impamvu itacyumva urusaku ruturuka hakurya mu mujyi nk'uko bisanzwe. Iva mu ishyamba iragenda bucece ngo irebe impamvu abantu bo mu mujyi batakivuga. Imanuka Shyorongi, igera ku giti cy'inyoni nta muntu yari yabona. Ikomeza Nyabugogo, isanga hose nta muntu ukoma. Irazamuka irinda igera mu mujyi rwagati, isanga nta n'inyoni itamba. Inkima irahagarara yifata ku itama, yibaza icyabaye birayiyobera. Inkima itangira kuzenguruka umujyi wa Nyarugenge, ikazamuka umuturirwa umwe, ikazenguruka imbere n'inyuma, ikamanuka isimbagurika, ikajya ku wundi muturirwa, gutyo gutyo burinda buyiriraho. Itangiye gushaka inzira iyisubiza mu ishyamba, ibona amatara afite urumuri rwinshi cyane. Yakiye rimwe irikanga, ireba hirya no hino, ibura umuntu yacanye. Igira ubwoba bwinshi, ijya kwihisha mu busitani, igwa agacuho irasinzira. Inkima yakangutse bukeye, isanga yaraye ahantu heza cyane, mu busitani buteye amabengeza, bukikijwe n'amazu meza cyane. Irahaguruka igenda yomboka, izenguruka impande zose z'amazu ngo irebe ko nta bantu bahari. Muri uko kuzenguruka ibona umuryango munini cyane w'ibirahuri bibonerana. Ishatse kurunguruka ngo irebe imbere yibonamo, isimbukira hejuru iriruka, izenguruka inyuma y'inzu, ibona akadirishya gafunguye irinjira. Inkima igeze imbere mu nzu isanga ni ahantu heza kandi hafite isuku. Yahingukiye ahantu hari igodora rishashe, irasimbuka iryitereraho, iribyinaho karahava. Irakomeza irazenguruka, ivuye ku ntebe yurira ameza, iramanuka ijya munsi yayo, irisanzura reka sinakubwira. Inkima imaze kunanirwa yarebye hirya, ireba hino, irabukwa intare ku meza, iyihanze amaso, ireba ibyo yikoza. Irashiduka yiruka amaguru adakora hasi, igenda igonga intebe n'ibindi bikoresho, ishaka aho yinjirira irahabura. Irebye inyuma ibona ya ntare ntiyavuye aho iri, ahubwo iratimaje, irareba uko ihunga. Inkima irahagarara yitegereza iyo ntare, ibona ntibisanzwe. Itekereza kuyegera ngo uyirebe neza, ariko ikomeza kugira amakenga. Ikubita umurindi hasi ngo iyikange, ibona ntikoma. Ikomanga ku gikarito cyari iruhande rwayo, biba iby'ubusa. Itangira gushira ubwoba, ariko itinya kwegera intare. Nuko inkima ifata agacupa k'amazi kari ku meza, igatera ya ntare. Ibona irihimye hasi, yiruka iyisanga. Ntiyari intare nyayo, ahubwo cyari igitabo kinini gishushanijeho intare. Nuko inkima iragifata, isohoka yiruka ngo igitware. Igeze hanze mu busitani ibona inkeri zeze. kandi zihishije. Biyanga mu nda, iragenda izicara iruhande, ishyira akaguru ku kandi, irambura igitabo, itangira kurya inkeri, inareba amashusho yari mu gitabo. Irangiza igitabo cya mbere, isubira mu nzu, ifata igitabo cya kabiri, isoma amashusho, birayishimisha, yigumira aho ngaho. Hashize iminsi, izindi nkimana zo mu ishyamba rya Shyorongi ziza mu mujyi kwishaka, zisanga ubuzima ibayemo ari bwiza, nazo zigumiraho, zikajya zirira inkeri, zikanasoma ibitabo. Nuko nyuma y'igihe abantu bagaruka mu mirimo yabo, basanga inkima zigabije ubusitani bwazo, zirirwa zirya inkeri, zinasoma ibitabo. Bazigisha gutera imbuto. Inkima zisubira mu ishyamba rya Shyorongi. Zigezeyo zubaka isomero, zishyiramo ibitabo byazo, zitera imbuto mu ishyamba ryose. Imbuto nazo si ukwera zivayo. Nuko buri nimugoroba inkima zigasoroma imbuto, zikajya mu isomero ziyubakiye, zikarya imbuto, zinasoma ibitabo. Si njye wahera abana, hahera inkima y'inyamatsiko yavumbuye ubumenyi mu bitabo. Abana mwakurikiye inkuru rero, mwumvise uko byagendekeye inkima. Hari isomo se mwebwe mukuyemo? Yewe rero, nkimara gusoma iyi nkuru, inkima nasanze ari nyabwenge. Inkima ni inyamaswa ubusanzwe. Yaragiye igeze ahantu ihasanga ibitabo. Mu by'ukuri ntabwo ibitabo yabijugunye, yarabifashe irabisoma. Namwe mugira ibitabo, mugira amakaye. Inkima ntabwo yaciye igitabo, ahubwo yarasomye. Mu gusoma kw'inkima hari ibindi bintu yungutse. Uretse gusoma rero, inkima yungutse n'ubwenge bwo gutera imbuto. Mwumvise ko yateye inkeri. Inkeri ni nziza ku buzima bw'abantu. Inkima nayo yaragiye irazifata, irazitera. Hanyuma yungutse ibyo kurya, yunguka ibitabo, ndetse yungutse no gutembera. Murumva ni igihe abantu bari bafungiranye, nta n'umuntu n'umwe usohoka, ariko inkima yaratinyutse iragenda. Igiye yahungukiye byinshi. Rero namwe bana, nabashishikariza kugira amatsiko meza, ibitabo byanyu mukabifata neza, ndetse mukiga n'imyuga izabatunga mu buzima. Murakoze, tuzasubira ubutaha. Ibihe byiza. Niba uryohewe n'izi nkuru, washobora kudukurikira ku rubuga rwacu rwa interinete Akitabu. Imana ibahe umugisha.